umukiranutsi w'Uwiteka uwo ararinzwe yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu umukiranutsi w'Uwiteka burya ararinzwe yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu si Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo Imana ishimwe kandi ishimye Imana mbere na mbere ko twese duhumeye ku mwuka bazima ikaba yatwemereye ko duhurira mu nzu yitiriwe izina ryayo amen ngiye kuririmba indirimbo nise umukiranutsi hari n'izindi ariko reka muri aka kanya tube twumvise umukiranutsi aho iboneka muri Yeremiya ibice 17 umurongo waho wa 7 no muri Yesaya ibice 3 umurongo waho wa 10 niho ayo magambo Imana yampaye iyakuye amen Yesu nashimwe Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazikoreye Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazikoreye Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazikoreye Nitumara kugera aho ibibazo bitari nibwo tuzagira umunezero Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazikoreye umukiranutsi w'Uwiteka ararinzwe kandi yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana we Yesu Kristo amen Gufashwa nta kibazo biremye Rangurura utere hejuru wamamaze aya magambo uvuge ko abakiranutsi bose Uwiteka bazaguga neza kuko bose bazatungwa n'imirimo y'amaboko yawe kuko bose bazatungwa n'imirimo y'amaboko yawe maze aya magambo uvuge yuko abakiranutsi bose Uwiteka bazaguga neza kuko bose bazatungwa n'imirimo
y'amaboko yabo abo bose bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo umukiranutsi w'Uwiteka uwo ararinzwe yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu umukiranutsi w'Uwiteka burya ararinzwe yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu ukiranuka wese akomera ashikame yitinya ararinzwe mukiranutsi we komera shikama witinya urarinzwe amen ese bakubajije ngo ijambo ry'Uwiteka uyu munsi ririhe wavuga ngo iki nimba uri ubukristo nyawe bihamye vuga ko nawe ubwawe rikurimo amen barambaza bati ijambo ry'Uwiteka ririhe nkabasubiza ngira nti ubu mundeba nanjye rindimo nkaterura aya magambo ndirimba nti harahirwa umuntu Uwiteka kamubera ibyiringiro Dore barambaza bati Ijambo ry'Uwiteka ririhe Nanjye nkabasubiza nti Ubu mundeba nanjye rindimo Nkaterura aya magambo ndirimba nti harahirwa harahirwa umuntu uwo uwo wizera Uwiteka maze nawe Uwiteka kamubera ibyiringiro mubera ibyiringiro imvura yo mwitumba izamutera ubwoba izuba ryo mu butayu ntacyo rizamutwara imvura yo mwitumba izamutera ubwoba izuba ryo mu butayu ntacyo rizamutwara Iyo mvura yo mwitumba izamutera ubwo aye izuba ryo mu butayu ntacyo rizamutwara Iyo mvura yo mwitumba izamutera ubwo aye izuba ryo mu butayu ntacyo rizamutwara Umukiranutsi w'Uwiteka uwo ararinzwe ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu umukiranutsi w'Uwiteka uwo arari yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu umukiranutsi w'Uwiteka burya arari nzwe yashyizweho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu ukiranuka ukiranuka wese akomera shikame yitinya ararinzwe ararinzwe mukiranutsi we akomera shikama wowe witinya urarinzwe ukiranuka wese akomera shikame
yitinya ararinzwe ararinzwe Uwiteka ukomera shikama witinya urarinzwe Uwiteka kubereye maso witinya urarinzwe Yesu aragukunda urarinzwe umuri Imana iri kumwe nawe witinya urarinzwe Amen Imana ibahe umugisha